Uretse mu kanya gato nimara guhamagara mushiki wanjye uri i Cyangugu, agakora ku mweko gake, uzamara imyaka 9 umwuka w'isambaza. Mbaye mbikubwiye. Singira wanjye, singira wanjye uramukurikira. What? Singira wanjye uramukurikira. Reka nzi cyangwa icyangugu. Urubanza rwo Uretse uraje urambona burya. Nakora ku ngutiya. Ku mweko, niyakora ku mweko. Nako ndakandika. Niyakora ku mweko azamara imyaka 9 nuko ayisambaza. Kubera iki? Singira wanjye. Bwana muyobozi, ngize ngo ahari ndi kuboneka ibintu avugiye aha ngaha, namwe kanama nkemurampaka n'abantu bose bitabiriye urubanza, ibintu avuze murabyumvisha. Ngewe ahubwo ariko hari ikintu kimwe nanjye mfite soko rwanjye mwene Gatanazi wo kwa Nyiramutotore Gatine nyina wa Nyiramitene. Ihangane ko nguhamagaye nyuma y'imyaka 4 naguhamagara, ariko guturuka uyu munsi Nyiramudende zo kwa Nyiramudanira araje andengerere. Umwanzi arapfa akabizira. Guturuka izi saha sogokuru wanje ndamukanga nyuma y'imyaka 100 asinziye. Cyo nzi cyo ntabwo yaba arenze sogokuru wanje, njye nabijyamo. Muceceke, muceceke, muceceke. Nawe wongeye kuvuga naguhindura. Njye ndavuze ngo Gatanazi wo kwa Nyiramutumuri. Urubanza rwo ndabona ari inusa, urubanza ndabona ari ibibazo nanjye ndabigenderaho. Rero basi bwana dogiteri, mvuga mu kwawe. Ndakumva sogokuru. Tubabarire rwose, tubabarire, utuzanire basi ibigaragaza ko wavuye mu mbaye neza, ukamuhereza imiti kugenda fagitire. Ubundi rero ko amafaranga atayama, njye kuzana ibintu byose byemeza ko navuye umurwayi neza kandi nkamufara ku murongo, ubundi amafaranga mude. Ubwo rero ababitabiriye urubanza mwese mwabibonye pe, urubanza ruragoye, ruragoye. Ikintu kigiye kwibera rero ni uko tumaze kubona ibyerekana ko umurwayi wavuwe neza cyangwa atavuwe neza, twamaze kubifata bya bwana dogiteri mu kanwa kabo. Tugiye guhura n'akanama nkemurampaka babisubiremo babirebe neza, nibasanga arengana ararekurwa, nibasanga atarengana ubwo aracibwa urubanza. Bye. Gihe kibungo.